Oya ni ibintu byoroshye. Benshi hari n'igihe baba babikora ariko wazana ngo indyo yuzuye agahita acishamo umurongo just kubera ko yumva ari ibintu bigiye guhita bikomera kuko wenda twavuzemo ngo amafi n'inkoko n'ibintu nk'ibyo. Ni ibintu byoroshye ahubwo nyine rimwe hari igihe umuntu aba atabyumva cyangwa se atabifiteho ubumenyi ariko ni ibintu kubikora biroroshye. Birashoboka ko umuntu ufite ubushobozi ushoboye kuba yakigura ikintu runaka yagerwaho n'imirire mibi. Iyo mirire mibi yo washobora guhura nayo yaba iri ku kihe kigero? Hari ubwoko bw'imirire mibi ariko budapimishwa ijisho, akenshi barabyita ngo ni hidden hunger, inzara ihishwe. Kuko kurya nabi ntabwo ari ibijumba n'ibishyimbo nk'uko abantu babitekereza. Umuntu ashobora guhorera ayo mafarini, izo mbaga n'iki, aho ugasanga nyine hari intungamubiri z'ibanze abura kubera ko wenda ntarya imboga, ntarya imbuto. Kandi ikindi giteye ikibazo n'abana rwose baba mu ngo zidafite ikibazo cy'ubushobozi nabo baragwingira. Upimishe wimurebeshe ijisho ngo akongo kazakura nigakura nikegera hejuru. Mbese niba ugize amakenga wibyihererana. Wibyihererana, hari uvuga ngo mu mwihorere ngo igihe azashakira kurya azarya. Ariko aho nsubiye inyuma, ubwonko bw'umwana bukura ku kigero cya 80%, umwana ari under 2 years, munsi y'imyaka ibiri. Ibyo biterwa n'iki n'uburyo yariye? Rero nuvuga ngo mukihorere kazakura azaba arambuka nagera hejuru, hari ibintu bizaba byaramaze deja kugwingira utabasha kugarura. Ndabasuhuje kandi ndabakiriye kuri Dr. Bob Rwanda. Nk'uko mwabibonye muri video y'ubushize, Dr. Bob Rwanda ni umuyoboro mushyashya twabashyiriyeho kugira ngo mubashe kubona ubumenyi butandukanye ku ndwara zijyanye n'ubuzima bwa buri munsi bwacu kugira ngo ubashe kubisobanukirwa. Njye ni Dr. Bob Sumaire, uyu munsi ndi kumwe n'umutumirwa wacu. Muri buze gukunda kandi muri buze kungukiramo byinshi bitandukanye. Reka mwakire kuri Dr. Bob Rwanda. Murakoze cyane. Abantu bakuzi nkande watangira wivuga cyangwa se wivuga nkande? Murakoze, nitwa Mfite Yesu Leah. Nkaba ndi umunutritionist cyangwa se umuganga uvura ibigendanye n'imirire n'ibonezamirire y'abantu. Nkaba nkuriye ikigo bita Nutrimedi Plus, ni ikigo gitanga ubujyanama ku mirire n'ibonezamirire ry'abantu, gikorera Kimironko hafi ya Simba. Uyu munsi ibyo turibuze kuvugaho ko ubuzima bwa buri munsi, amasaha menshi cyangwa ikintu kimwe mu bintu bidusubizamo imbaga n'ibintu umuntu atakirirwa, ni ikintu cyitwa imirire cyangwa se ikintu cyitwa kurya. Icyo uyu munsi turibuze kuvugaho, hari ukurya neza, hari no kurya nabi, kandi byose bibaho ku wishoboye, ku utishoboye. Dutangira ko turi kumwe n'umuganga w'imirire kuri mwebe cyane muri nutrition. Iyo tuvuze imirire mibi, mubisobanura mute? Ubundi imirire mibi wenda cyane cyane iyo turi buvugeho uyu munsi ni imirire mibi yo hasi, kuko habaho imirire mibi iri hejuru y'abarengeje, hakaba n'imirire mibi iyo hasi, icyo twita malnutrition. Tuvuga ko rero umuntu afite imirire mibi iyo atabona intungamubiri zihagije zituma abaho. Cyane imirire mibi ikaboneka ku bana, kuko nibo baba bagikura bagikeneye intungamubiri ziri hejuru. Hakabaho rero iyo mirire mibi kuba umuntu muri makeya, kuba umuntu atabona intungamubiri zihagije zituma akura cyangwa se abaho neza. Gusa kugira intungamubiri zihagije, kutagira intungamubiri zihagije si cyo cyonyine gitera imirire mibi, kuko hari n'umwana ushobora kuba yarariye neza ariko akagira indwara noneho imutera gutakaza bya bindi yariye, noneho indwara nayo ishobora kuba kimwe mu mizi y'imirire mibi. Uko bisa kose, niba hari imirire mibi hari n'imirire myiza. Noneho indyo nziza cyangwa se indyo yuzuye,
iyo ni yandyo ibimeze ite kugira umuntu avuga ati uyu munsi nagerageje kurya indyo yuzuye yego undi nkuko twari tubivuze imirire mibi kimwe mu bibitera uko umundi imirire mibi ni ikintu kinini kandi gifata ibyiciro byinshi harimo bishobora guterwa n'ibintu byinshi kubura indyo yuzuye nkuko twari tubivuze imirire ituzuye indwara kutabona amazi asukuye neza kutabona ubuvuzi bw'ibanze mu gihe umuntu yarwaye ni ibintu ubundi imirire ntifata ku kintu kimwe si ibigendanye n'ibiryo gusa ariko wenda uyu munsi twe turagaruka cyane kuri parti yacu y'ibigendanye n'imirire ariko abantu bumve ko atari ibintu biterwa no kurya gusa ushobora kuba ufite ibiribwa ariko isuku yaba ari nkeya still wa mwana ntagira imirire myiza cyangwa se ntagira imikurire myiza icyo warumbaje rero cy'indyo yuzuye cyangwa se umuntu twavuga ngo yariye neza gute ubundi indyo yuzuye mu Rwanda hari ibice babikubiyemo kugira ngo abantu babashe kubyumva mu buryo bworoshye ni ibice bitatu igice cya mbere abantu benshi barabizi ibitera imbaraga ugomba kuba ari ibitera imbaraga mu bitera imbaraga tubonamo ibijumba ibitoki imyumbati amateke umuceri n'ibindi bitera imbaraga kabiri tubonamo ibyubaka umubiri ibyo twita proteins dushobora kubonamo ibyubaka umubiri bikomoka ku matungo n'ibikomoka ku bimera ibikomoka ku matungo tubonamo ifi inyama inkoko indagara ibyo still tukabonamo n'ibikomoka ku bimera nk'ibishyimbo amashaza ubunyobwa na soya ibyo ni ibyubaka umubiri bikomoka ku bimera proteine igice cya gatatu ni ibirinda indwara dukubira hamwe mu birinda indwara harimo imboga ndetse n'imbuto ibyo ni ibice bitatu tukongeraho amavuta kuko iyo ibiribwa biriye nta mavuta arimo hari intungamubiri zitabasha kwinjira rero izo nizo bintu bitatu dushobora kuvuga ngo umuntu wariye kimwe kuri ibi akarya kimwe kuri ibi n'iki plus amavuta aba yariye niyo yuzuye tutari twajya kure kuri iki kintu umuntu abyumva cyangwa se n'abantu benshi bakunze kubyumva bisobanurwa batekereza ko bisa nk'aho bibahindukiye umutwaro gisa nk'aho kibaye ikintu nk'ibintu byinshi babumva ari ibintu byinshi se indyo yanjye niba niriraga kawunga saa sita cyangwa se wenda nkirira ibirayi nijoro kandi byose biri buze muri kategori imwe y'ibitera imbaraga uyu muntu twamusobanura gute cyangwa se wamugiriye inama cyangwa se kugira ngo wenda n'iyo myth iveho ni umutwaro ni ibintu bidashoboka oya ni ibintu byoroshye benshi hari n'igihe baba babikora ariko wazana ngo indyo yuzuye agahita acishamo umurongo just kubera ko yumva ari ibintu bigiye guhita bikomera kuko wenda twavuzemo ngo amafi n'inkoko n'ibintu nk'ibyo ariko dufate urugero wariye wenda ibirayi uriye n'ibishyimbo harimo n'imboga za dodo n'amakaroti n'inyanya deja indyo yuzuye wayirangije wayibonye ikindi wenda dushyizemo ibikomoka ku matungo ushobora gufata imboga zawe za dodo zivanze n'indagara cyangwa agasosi k'indagara kavanze n'ubunyobwa ukarisha iyo kawunga n'utudodo indyo yuzuye siteyo yabonetse ni ibintu byoroshye ahubwo nyine rimwe hari igihe umuntu aba atabyumva cyangwa se atabifiteho ubumenyi ariko ni ibintu kubikora biroroshye warya se ibitoki n'imboga ukarenzaho itasi y'amata still na buriye indyo yuzuye ku poroteyine urazibonye mu mata ibitoki n'ibitera imbaraga n'imboga zikaba ibirinda indwara gusa aho ngaho hari igihe umuntu ahita avuga toke avuga nzajya nirira ibishyimbo n'ibijumba indyo yuzuye yanjye nshyiremo n'utudodo biba birabuze iyo ihagije kandi ihinduka ushobora gufata agace k'ikijumba cyangwa k'ikirayi cyane ku bana nibwo nkunda kubibona ababyeyi nyine batekereza ko umwana nyine ari utuntu tungana urwara akamushyiriramo agace k'ikirayi agashyiramo ibidodo na za karoti agahora amugaburira ibiryo guhera kwa mbere kugeza ku cyumweru ntago indyo yuzuye iba mu kintu kimwe ngo birangire ahubwo haba hagomba kuzaho variyete guhinduranya iyo uhinduranya ibyo wabonye mu birayi si kimwe n'ibyo uri bubone mu bijumba n'ingano yabyo ibirimo
kuko ingano katuge nk'isukari cyangwa se yibitera imbaraga biri mu mwumbati ntaga aribyo biri buze kwa biri mu birayi se byo biri buze kwa biri cyangwa se ugasanga wenda rya imboga rya dodo gusa ariko hari ibyo dodo zifite ariko karoti zirengeje nka vitamine A karoti ifite nyinshi kurusha dodo kandi ugasanga imbega ashora guhengamira hano hamwe ati none numva byoroshye nzaguma kuri ibi ni byiza rero ko indyo yuzuye igomba kugendana nuko ibihagije kabiri ihinduka kandi koranye isuku hari akantu uvuze nyemere nka kubaza mbere ko dukomeza hari abantu bajya bibaza kino kintu rimwe na rimwe bajya babibagiraho n'inama uyu munsi turi kumwe n'umu nutritionist ni byiza ko yaba ari ubidusubiza hari abantu bavuga ngo niba ugiye kurya nka karoti cyangwa se niba ugiye kurya nka dodo ibyiza ni ukuzirya zidahiye cyane n'igikwiye cyane mu mitekere yabyo kuko ntekereza ko hari n'ibipfira mu mitegurire yabyo yego kuri ibyo ngibyo nta tegeko riri rusange rivuga ngo imboga zose zigomba kuribwa zidahiye iyo usomye usanga bavuga ko biterwa n'ubwoko bw'imboga hari imboga zongera icyo twita bioavailability y'intungamubiri runaka dufate urugero wenda tufashe vitamine A ushobora gusanga iyo dutetse karoti aribwo iba ibasha kwinjira kuba absorbed kwinjira mu mubiri yego mu buryo bworoshye ugasanga wenda igitunguru iyo tugitetse vitamine C irimo yangirika inyanya aho bavuga ko lycopene ibamo iyo zizokeje noneho ibirushaho kwinjira rero niyo mpamvu nta rule dushyiraho ngo formire ni iyi ngiyi ahubwo ibyiza nibyo koko iyo tutazihishije cyane hari intungamubiri zitangirika nka vitamine C iyo igeze ku bushyuhe irangirika ku rugero runini cyane hafi 80% gutyo ku ijana urumva rero hari byinshi tuba dutakaje ariko hakaba n'ibindi bishobora kubonekamo cyangwa koroha kugogorwa iyo bitetse ibyiza rero umuntu imboga ashobora kurya zidahiye cyane dufata urugero amashu fleur amakaroti imiteja zidahiye cyane zikore zidahiye cyane ariko izo bitagukundira nka dodo zidahiye abanyarwanda babasha kuzirya zidahiye ni bakeye zihije nta kibazo noneho ejo urye salade ibibisi kuko nabwo ibibisi ushobora gusanga hari iyindi hari ikindi kiyongera ibyiza ni ukurya imboga zitandukanye variyete n'ubundi kazamo kandi cya kabiri uburyo bw'imitekere bukagenda buhinduka byaba byiza zikaba zidahiye cyane ariko aho bidakunda kuko hari ubwira ngo zidahiye yarya dodo zidahiye akarya akayiko kamwe agahita bivamo akarutwa na wa wundi wariye rushe eshatu yizihiye still yakuyemo intungamubiri nyinshi kurusha wa wundi wariye ikiyiko kimwe uyu munsi cyangwa se kano kanya turi kuganira ni umubyeyi udukurikiye cyangwa se n'undi muntu udukurikiye ushaka kumenya nka bimwe muri bike mu bimenyetso bishobora kuba byamugaragaza ko umuvandimwe we umwana we afite imirire mibi ubundi imirire mibi yo hasi ntabwo akenshi ipimishwa ijisho kuko yageze mu gupimishwa ijisho iba yakabije iba yageze mu kuko habaho ibyiciro hariho biri mu muhondo mu mutuku n'abari baba bari mu cyatsi bameze neza rero igihe kinini imirire mibi ntuyireba ngo umwana uhite uvuga ngo afite imirire mibi gusa no mu mirire mibi habaho ibyiciro wenda turaza kubivugaho ariko habaho ibyiciro gatoya mbiciyemo hari igihe umuntu aba afite icyo twita wasting ari akana ari karekare ariko gafite ibiro bikeya ugereranyije n'uburebure ibyo tubibona tugereranyije ibiro n'uburebure kabiri hari imirire mibi yo kugwingira ari nayo dufite cyane mu Rwanda abana baba bari bagufiya ugereranyije n'imyaka yabo abo baba baragize icyo twita chronic malnutrition bagize imirire mibi ariko y'igihe kirekire wa wundi unanutse ku burebure waba afite iyo twita acute afite ibiro bikeya ugereranyije n'uburebure hakaba n'abagira ibiro byinshi nyine bagiye muri obesite n'abari abana imirire mibi rero kimwe mu bintu bishobora kukwereka ubundi no kujyana umwana kwa muganga
uretse no kwa muganga abajyanama b'ubuzima barabipima buri kwezi buri kwezi bapima ibiro uburebure bakaharuta length mat bapimiraho uburebure bakaryamisha umwana bagahita bamenya ngo arimo umutuku afite igwingira cyangwa se ari kwenda kugera mu mirire mibi rero icya mbere ni kupimisha kwa muganga kumujyanama w'ubuzima icya kabiri kwijisho kishobora kubikwereka hari igihe umwana ashobora kubyimba amatama arwaye bwaki kubyimba ibirenge amaguru ku buryo ukanda mho gutya hagatebera ego icyo ni ikimenyetso ikindi hari igihe imisatsi icurama icurama igahindura ibara igasanga umutuku igacurama ikindi umwana ashobora kwigunga nyine ukabona ntabwo nta courage afite cyane mbega no kwijisha ushobora kugereranya ukabona umwana ugereranyije n'abandi bana bangana bavukiye rimwe ntabwo bangana nabivuzeho dutangira ko turi buze kubigarukaho kuko kino kiga ntabwo kiri buze kuba kirekire cyane turimo turanagana ku musozo umuntu kambarize bano bantu bakunda kurya ama fast food bigakorwa kenshi hari n'abantu usanga barabaye addicted yego kandi ugasanga ni wa muntu ufite n'ubushobozi bwo kuba hari ikindi kintu gitandukanye yarya kandi kirimo byantungamubiri zose birashoboka ko umuntu ufite ubushobozi ushoboye kuba yakigura ikintu runaka yagerwaho n'imirire mibi iyo mirire mibi yo washobora guhura nayo yaba iri ku kihe kigero urakoze kubaza icyo kibazo umuntu urya kuriya ashobora kugira imirire mibi ariko cyane cyane yo hejuru ashobora kugira ibiro byinshi kuko dutangira tukabonye iyo hasi n'iyo hejuru ikindi hari ubwoko bw'imirire mibi ariko budapimishwa ijisho bikunda kuza akenshi barabyita ngo ni hidden hunger inzara ihishwe itagaragara aho dushobora kubonamo nko kubura amavitamine amwe n'amwe n'imyunyungugu nko kugira amaraso makeya kugira imyunyungugu n'amavitamine bimwe na bimwe abantu babura bitewe no kurya nabi kuko kurya nabi ntabwo ari ibijumba n'ibishyimbo nk'uko abantu babitekereza umuntu ashobora guhorera ayo mafarini izo mbaga n'iki aho ugasanga nyine hari intungamubiri z'ibanze abura kubera ko wenda ntarya imboga ntarya imbuto hari bimwe na bimwe abura ariko most of the time nta ya mirire mibi yo hasi akenshi bishobora kutabonekamo gusa ashobora kugera amaraso make cyane amaraso make akunda kuboneka mu bagore ndetse no mu bana kubera ko nyine ibikomoka ku matungo abantu barya ni bikeya ibishyimbo nabyo ugasanga abantu ntibabirya cyane umuntu agasanga ntabikunda yirira agatoki n'utudodo gusa akarekera arya ibirayi n'amashu akarekera ariko ugasanga ntabikomoka ku matungo afata ndetse nta n'ibishyimbo bitukura afata ugasanga rero kimwe mu ndwara nazo ziboneka mu mirire mibi indwara y'amaraso makeya nayo ibonekamo kuko nko muri strategi zihari zo kurwanya imirire mibi harimo no gushyira ku isoko ibi biribwa bikungahayemo ubutare fer ibijumba by'umuhondo birimo vitamine A kuko vitamine A nayo iri muri izo hidden hunger inzara ushobora umuntu kugira ariko itagaragara dusa nk'aho tugana ku musozo hari ikibazo ntakubajije ariko nakubwiye kuba nakubajije kuko uko bisa kose uba ufite amakuru menshi ni byo cyari kwibaza kiti uyu munsi mu Rwanda mu kinyejana tugezemo cyangwa uyu munsi icyo kibazo cy'imirire mibi kirahari gihangayikishije kirahari ku rwego cyaba gikwiye no kuba cyavugwaho cyaganirwa ikibazo mu Rwanda kirahari ndetse giteye inkeke kuko ubushakashatsi buheruka bwerekanye ko 33% y'abana bari munsi y'imyaka 5 bo mu Rwanda baragwingiye bafite uburebure butoya ugereranyije nibwo bagakwiriye kuba bafite nibyo twavuze bya chronic malnutrition ni imirire mibi ariko y'igihe kirekire
mbega itagufasha uyu munsi ahubwo umwana yaragiye abura intungamubiri zimutunga guhera ari mutoya akenshi bitangira ku mezi atandatu umwana atangiye gufata imfashabere nibwo abana benshi batangira kumanuka imirongo y'uburyo hari uburyo tubapima tukamenya ngo uyu mwana tugereranyije ibiro n'uburebure bye birakwiriye umuzenguruko we w'umutwe ukwiranye n'amezi afite rero guhera kuri 6 months nibwo abana benshi batangira kumanuka rero mu Rwanda dufite 33% y'abana bari munsi y'imyaka 5 baragwingiye bivuze ngo kimwe cya gatatu kirenga cy'abana bose bo mu Rwanda baragwingiye ariko ubwo bivuye kuri kangahe kuri 38 still hariho gato kagabanutse ari nayo mpamvu biteye inkeke mu myaka 5 havuyeho gatandatu konyine ngo bivuze ngo kugera ngo tuzagere munsi ya 19 kuko niyo target ihari bizagenda tugiye dukoraho gatandatu byazatwara hafi imyaka 20 kugira ngo byibura tube turi mu munsi kandi abantu bari kuri ibyo bipimo ubundi kiba ari ikibazo nyine kiri grave kuba turi muri 33 kandi ikindi giteye ikibazo n'abana rwose baba mu ngo zidafite ikibazo cy'ubushobozi nabo baragwingira ugasanga rwose ababyeyi bafite ubumenyi bukeya bibaza ko umwana watangiye kurya nyine bazamuha umuneke na serera kibirangire abandi bati wimugaburira atarageza umwaka nyine ugasanga abantu bafiteho amakuru makeya cyangwa se yagaburira umwana ugasanga ahoramo hapotage dodo cyangwa se za epinari n'agace k'ikirayi wambwiye ati shyiriramo umwana ifite umwana ntago arya amafiti aracyari mutoya cyangwa ntago arya inyama ntarya ibishyimbo ntarya ugasanga umwana ahorera ikirayi guhera ku wa mbere kugeza ku cyumweru urugo nta kibazo rufite ariko umwana akarya nabi ngo tugiye muri ibyo twatinda bizaba ikindi kiganiro turacyasezeranije kizagaruka cyane ku mirire y'umwana tugana ku musozo nk'umwanzuro umuntu wenda udukurikiye wumvise ibyo tuganiriye ni uwuhe muti ni ikihe gisubizo cyane kuri iki kibazo twavugagaho cy'imirire mibi ku muntu udukurikiye kuko ubu sinatanga igisubizo ku rwego rw'u Rwanda kuko ni ikibazo kirebwa n'abantu n'inzego hafi ya zose hazamo iz'ubuzima hakazamo iby'ibiribwa hakazamo amazi hakazamo isuku n'isukura hakazamo ubuvuzi ku baturage bose hakazamo ibintu byinshi guhera umugore atwite kubahiriza kujya kwa muganga ubundi hari ibintu nka bitandatu ubundi bishobora kugenderwaho ni nabyo mu Rwanda biri kugerageza gukorwa kugira ngo barwanye imirire mibi kwipimisha guhera umuntu atwite hakabaho ari detection umugore utiyongera ibiro wameze ate ibyo birafasha kabiri itangwa ry'ibiribwa bikungahayemo intungamubiri nka bya bishyimbo twavugaga bya bijumba by'umuhondo gatatu hari ibyo batanga za shisha kibondo iki amata za rutufu ku bana bafite imirire mibi ariko hakabaho no gutanga ziriya nyongeramirire nyunganiramirire ku bagore batwite n'ibindi wenda ibyo ntitwabitindamo cyane ariko ku muntu udukurikiye na making sure ko yaba we cyangwa umwana we barya ya ndyo yuzuye kabiri ikoranye isuku ihinduka kandi ihagije katanu byibura ajye kwa muganga usanga umujyanama w'ubuzima za kuba nutritionist nkatwe tugufashe kuboreza imirire y'umwana wawe ndetse nawe ubwawe upimishe wimurebeshe ijisho mwako ngo kazakura nigakura nikegera hejuru ndetse niba ugize amakenga wibyiherera wibyihererana hari uvuga ngo mu mwihorere ngo igihe azashakira kurya azarya ariko aho nsubiye inyuma ubwonko bw'umwana bukura ku kigero cya 80% umwana ari under 2 years munsi y'imyaka 2 ibyo biterwa n'iki n'uburyo yariye rero nuvuga ngo mukihorere kazakura azaba arambuka nagera hejuru hari ibintu bizaba byaramaze deja kugwingira utabasha kugarura rero kugwingira si inyuma gusa hazamo na ntuza y'ubwonko kudakora neza n'ibindi shaka ubufasha mu gihe wumva ufite inquietude umwana wanjye ntarya umwana wanjye tumuha ibiryo byose akabyanga hari igihe bamuha ibibishye hari igihe babiruka
igihe bamutekera ibiryo bidahinduka like gushaka ubufasha nacyo ni kimwe mu bintu bishobora gufasha umuntu kwirinda imirire mibi. Reka tubashimire ni mwese mwadukurikiye kandi dushimire na Nutrition Stereo ku nama nziza ndetse no ku bumenyi bwinshi adusangije. Nizeye ko hari byinshi wungukiyemo. Niba hari icyo bigufashije, niba wumvise hari ikintu wungutse cyangwa se na mugenzi wawe akeneye, usangize iyi video cyangwa se yimuhereze muri comment. Niba hari ibyo wumvise wenda twavuzeho twihuta tukaba tutabisobanuye neza, twandike tuzagaruka tubigusobanurira. Rero yarahari rwose, Imana ikimudutije tutekereza ko atazatwima karibu. Turabashimiye cyane, ndumva twasoreza hano. Mwakoze cyane. Mwakoze nawe.